nukuri nabonye ko Yesu atajya koze isoni zoyikunda kugeza shaje ngende nyisange mvuge ngo wagize neza dukunda umwami mwakabyara dukunde Kristo kandi nitumara kumukunda ntituzakorwa n'isoni nzajya nirata umusaraba wa Yesu wambereye byiringiro Yesu ahimbazwe cyane numvise ngomba ngo mbibutse nongere kandi mbatere imbaraga bashishikarize gukunda Yesu haleluya maze imyaka itari myinshi cyane ku isi kandi muri iyo maze imwe nayimaze ntazi ubwenge cyane kuva ngo ku myaka nyine umwe ukagenda ukagera nko kuri icumi n'ingahe umuntu nyine bataramenya gutandukanya ibintu abamo ariko aho mariye gusobanukirwa no kumenya ibintu mbamo n'icyo Imana yangize cyo ni ukuri nabonye ko Yesu atajya koze isoni iyo wamukunze ukamwizera ukamwegurira ubuzima ntabwo ajya koze isoni haleluya ni ukuri kandi ni ukuri kw'Imana ntawo kwizera Yesu ngo amwiringire amwitangire n'umutima wose ngo narangiza azakorwe n'isoni rero mbashishikariza kongera kumukunda umva impamvu ituma mbashishikariza kumukunda haleluya mbere yuko mbabwira cyane cyane ikigomba gutuma tumukunda ndabanza mbabwire ububi bwacu ndabanza mbabwira ukuntu turi abantu babi ariko Yesu aza dukunda turi babi haleluya usomye mu gitabo cy'itangiriro ukareba inkuru y'umugabo wa mbere Imana yaremye Adamu na Eva Imana imaze kubaha amabwiriza uburyo bakwiye kubaho uburyo bakwiye gukorera ingobyi igihe cyarageze umugabo Imana yaremye arateshuka yumvira irindi jwi ritari ijwi ry'Imana amaze kumvira ijwi ritari ry'Imana Imana irababara ngo imare kubabara itanga ibihano kandi hari harimo ibihano by'urupfu iyo umuntu yumva ijwi rindi ritari ry'Imana Imana igibabara igatanga ibihano igatanga igashyira umuntu nyine ahantu yagennye kubera ko Imana ikunda ko tuyumvira ariko ikintu cyantangaje kandi cyatumye mvuga ngo ngomba gukunda Yesu kandi nkamukunda nta bintu byo kuvanga haleluya amen nta bintu byo kuvanga nikingike biri igiva ngo Imana yavuze ngo nutumvira no gupfa uzapfa iyo niyo mana yongeye kuza ngo ibage umwana w'intama ifata uruhu ihisha ubwambure bw'umunyacyaha haleluya Imana yavuze ngo nutumvira nurya kugita inkubujije no gupfuzapfa niyo mana yagarutse bamaze kubikora uko nyine ibage umwana w'intama ifata uruhu ihisha ubwambure bw'umunyacyaha nageraho nkama mvuga ngo zoyikunda kuzogeza ibihe byose haleluya amen zoyikunda kugeza shaje ngende nyisange mvuge ngo wagize neza haleluya nyuma yaho gatoya bibiri igivuga ukuntu nyuma y'igicumuro cy'Adamu
ibyaha ngo byagumye kugwira biragwira ngo biba byinshi ubugome buraba mu bantu abantu bagomera imana munsi umwe ngo bajye inama baravuga ngo ariko abakubaka umunara tukawuzamura tukawutwara tukawugeza iriya hejuru tugasanga imana wiri kubera ibyaha byari bigwiriye imana ntiyavuga ngo aba bantu reka mbamareho iraza gusa igabanya indimi ngo irangize irabareka babaho icyo nacyo kiza gituma mvuga ngo nokunda imana kuzageza ubuzima bwanjye bwo ku isi burangiye cya gatatu igihe kiragera igihe cya Nowa abantu ngo baragoma bakora ibyaha byinshi ndengakamere ngo barangize imana irababara ngo imare kubabara iravuga ngo ngiye kurimbura abantu abantu barimbuza amazi y'umwuzure ariko ikintu kiza gitangaje imana ngo yisigarize urubyaro rwera kandi rwumvira haleluya no namara kubona ukunda imana itazayemera ko tuzimira burundu ngo tugende dushire kavuga ngo noyikunda nkazageza ubuzima bwanjye bwose burangiye ukomeje ugasoma bibiliya haleluya turambura ibiganza niba turi kumwe turebe gatoya haleluya ukomeje ugasoma gato mu gitabo cy'abacamanza hajya hagaragaza ukuntu igihe Joshua yarapfuye na bagenzi be babanye babonye imirimo y'Imana iyo generasiyo yose imaze gutambuka ngo habaho urubyaro rutigeze rumenya imirimo y'Imana urwo rubyaro rutangira kwimura Imana mu gihugu rwimika ibigirwamana batangira gusenga za Bayali n'ibindi mu birangize haleluya Imana ngo yari yarabasigarije amahanga yari yaranze gutsinda kugira ngo izayageragereshe Israheli izajye bagerageza irebe ko bazayizera bakayikunda bakayinambaho ariko ngo bamare kwimika ibigirwamana Imana irababara ngo irangize ibahagurukiriza amahanga amahanga arabatsinda arabica arabatwara ariko nubwo yabahagarukije amahanga ikintu kiza gituma nkunda imana mwoka byaramwe nongeye kubakundisha Yesu haleluya gihe cy'abacamanza imana ngo ihagurutsa umucamanza witwa Otiniel iramuhagurutsa ariko yamuhagurukije ari uko bamaze gutahura ko bakoze icaha imana iramuhagurutsa umucamanza ubundi yasobanuraga ngo umucunguzi ni umuntu wari uje nk'umucunguzi Otiniel arahaguruka ararwana atsinda abanzi arongera yimika imana mu gihugu ikintu gitangaje mu gihe gito Otiniel ngo arapfa amaze gupfa Isiraheli barongera kandi baragwa vuba cyane ngo baragwa ngo bambare kugwa imana ihagurutsa undi mucamanza ariko yamuhagurukije bamaze gutahura icyo bakoze bikubita hasi baratakamba ihagurutse umucamanza witwa Ehudi ararwana rwanya abanzi arongera garura imana mu gihugu igihe kiragera Ehudi aratambuka ngo atambuke barongera baragwa ariko uko baguko nguko kose imana igakomeza ibakunda ikavuga ati ariko nubwo mubigenza gutya nzakomeza mbacungure kugeza kuko ndabakunda haleluya ariko imana ni nziza ye nzajyanirata umusaraba wa Yesu wambereye byiringiro gatoya Ehudi amaze kuvaho Otiniel amaze kuvaho ngo bamare barongera bimikima ibigirwamana ngo bimike ibigirwamana imana ibahagurukiriza undi mutambi undi mucamanza witwa Debora
Hallelujah. Debora nawe arahagarara arongera yimura ibigirwamana yimika imana mu gihugu yafatanyije n'undi mucamanza witwa Baraki ngo barangize mu gihe gitoya bavaho ngo baveho kandi barongera baragaruka baragwa nababwiye ngo igituma mbashishikariza gukunda Yesu ndabanza mbabwire ububi bwacu nindangiza mbere kukuntu Yesu ari mwiza maze tumukunde mukunde ntazadukoza. Hallelujah. Ngo barangize Baraki na Debora barwana urugamba batsinda abanzi barongera bagarura Imana mu gihugu. Ngo batambuke. Hallelujah. Amen. Ngo batambuke barongera kandi baragwa. Ngo bamare kugwa bagarura kandi bigirwa mana. Ngo barangize kugarura ibigirwa mana Imana ibatanga mu banyamahanga. Barabarwanya barabica barabatwara barangije kubitahura babitahuye barongera barapfukama batakambira Imana ngo batakambira Imana Imana ibahagurukiriza undi mucamanza witwa Gideon. Hallelujah. Gideon ngo asenye ibigirwamana ngo arangize gusenya ibigirwamana arongera yimika Imana mu gihugu gihe kiragera Gideon aratambuka ngo atambuka abantu barongera kandi baragwa ngo bamare kugwa umwami abateza abanyamahanga barabarwanya barabatsinda barabatwara ngo bamare kubatwara barongera baragaruka barapfukama bagwa imbere y'Imana baravuga ngo wa mana twamenye ko twakoze ikibi none turengere Imana ngo ibakiza amaboko y'abanzi ibazanira undi mucamanza witwa Yefta. Hallelujah. Yefta ararwanya abanzi arabatsinda agarura Imana mu gihugu ngo amare kugarura Imana mu gihugu mu gihe gitoya aratambuka ngo atambuke barongera ariko Imana ni nziza ye barongera baragwa ngo bamare kugwa kandi Imana irongerera batanga mu maboko y'Abafilisitiya ngo imare kubatanga mu maboko y'Abafilisitiya igihe kigeze ngo baratakamba batakira Imana ngo batakira Imana Imani hagurutsa Samson umucamanza arongera arwanya abafilisitiya arabatsinda ngo arangize kubatsinda barongera baragwa sajanirata umusaraba wa Yesu wambereye byiringiro. Hallelujah. Cyo gihe kiratambuka somye bibiliya ukinjira mu gihe cy'abahanuzi. Hallelujah. Amen. Abahanuzi ngo babaga bafite hariho abahanuzi tujya twita ngo ni abahanuzi bakuru n'abandi batoya ariko bose ni abahanuzi hari n'abatanditswe nk'abahanuzi ariko bahanuye muri bibiliya twinjiye mu gihe cy'abahanuzi ngo babaga bafite inshingano zimeze gutya ngo bakanguriraga abantu kuva mu byaha no kwihana bagakizwa icya kabiri bakavuga Kristo uzavuka bakavuga Kristo uzapfa bakavuga Kristo uzazuka bakavuga na Kristo uzagaruka kwima ingoma ye niyo niyo yari inshingano y'abahanuzi nico bahanuraga ibyaha byamara kugwira by'abantu abahanuzi bakaza bakabwira abantu ngo mwabantu mwagomeye Imana nimugaruke ku Mana. Hallelujah. Ariko nubwo abahanuzi bose babayeho bagiye basimburana umwe yavaho amaze abantu bakongera bakagwa kandi ibyo mbabwira ntabwo ari ibyabariya gusa ikimenyimenyi n'ikimenyetso witekereze wenyine uvuge ngo ariko mpagaze he umuhanuzi agasimburana n'undi uko basimburana niko abantu bagwa umuhanuzi akaza akabatesha yamara kubatesha bakagaruka bamara kugaruka bakongera bakagwa undi akaza bakongera bakagunda akaza bakongera Imana igeza aho ngaho iravuga ngo itu iravuga ni nkaho yavuze ati nzageza he ngo irangize dusome ijambo ritoya nsorezaho jambo riri mu byakozwe n'intumwa igice cya kane murongo
wa 11. Aho Bibiliya ivuga ngo Yesu niwe buye ryahinyuwe namwe abubatsi kandi ryahindutse rikomeza imfuruka kandi nta wundi agakiza kabonerwamo kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiye gukirizwamo. Amen. Imana imaze kubona ko byanze abahanuzi bahanuye ariko byanze abacamanza barahagurutse ariko biranga. Imana yabivuze inshuro nyinshi ariko abantu baranga barinangira. Imana ngo imare kubibona gukira vuga ngo nzageza hehe, reka ntange umwana wanjye, reka ntange Kristo, izina rikomere sumba andi mazina yose tubasha gukirizwamo iramuduha. Bashishikarije gukunda Kristo. Nidukunda Kristo tuzabaho. Hari inyungu zibiri zirimo gukunda Kristo. Ikindi cya mbere nuko Kristo ajya atanga ubugingo. Icya kabiri nuko Kristo atajya dusiga muri situation turimo. Ariko nubwo atadusiga muri situation yose tugezemo, ntabwo ajya yisubiza nkuko twe tubishaka. Iyo tumutakiye tukamwereka tukambwira ngo dore kindemerereye, akakireba akabona gihura n'umugambi w'Imana, aza gukubitiramo akakugirira neza. Ariko iyo abirebye akabona sibyo byokugirira inyungu, Kristo aza kwihorera. Ariko muri ya situation nubwo yari iremereye ikakorohereza, ukazajya wumva ufite amahoro muri Kristo kandi uri mu bihe bigoye. Dukunde umwami mwakabyara, dukunde Kristo, kandi nitumara kumukunda ntituzakorwa n'isoni. Yesu abagirire neza. Amen. Komera ijambo ry'Imana amashi. Amashi cyane. Mbega umuvugabutumwa wubahiriza gahunda. Twongere dukomere ijambo ry'Imana amashi. Dukunde Yesu kubera ko yadukunze. Kandi indirimbo muzi yo mu gitabo cyo gushimisha ivuga gutyo. Yesu adukunda turi bato. Yaturemesheje ijambo ryayo ryonyine, yaduhaye n'ababyeyi badukunda baturera ineza. Yesu, Yesu tumukunde cyane. Yesu, Yesu tumukunde cyane. Yesu, Yesu tumukunde cyane. Kuko mwumvise ingene abantu turi babi, ingene tujya ducumura, ariko Imana ikanga kuduheba. Yesu tumukunde cyane. Yesu tumukunde cyane. Yesu, Yesu tumukunde cyane. Kuko yatwitanye. Yesu, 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 twambaye ibihenze, twambaye ibidahenze, tugenda ibirenge, tumugaye, dufite ingingo zose. Yesu tumukunde. Haleluya. Mani guha umugisha kubwe ijambo utugejejeho. Tugiye kumva umuvuga butumwa wa kabiri. Mudupfundurire kino giseke. Nimbuzi ngukunda Imana kandi kagukundira mu mafuti ujye ukora, mu makosa. Yewe na mbere yuko uza gusenga witekerejeho neza, wosanga ari byo wacumuye ku Mana, ariko ikakugaruza ineza n'urukundo rwayo. Mupfundure kino giseke dutanga ituro ry'ivugabutumwa mbere yuko twumva umuvugabutumwa wa kabiri. Yesu tumukunde cyane. Yesu tumukunde cyane.
cyane we Yesu tumukunde cyane dutange ituro ryivuga butumwa yego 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 dukunde Yesu dukunda turi bato aturemesheje ijambo ryawe aduhaye aduhaye n'abajeyi badukunda aturera neza dukunde dukunde Yesu dukunda turi bato aturemesheje ijambo ryawe aduhaye aduhaye n'abajeyi badukunda Amajosi amajosi namaboko byuzuyimigire Yesu mwami Yesu mwami Yesu yabitukuye Yeho azukwandu amahoro Hote baba none baba tutafumi Amajosi we amajosi namaboko Yesu mwami Yesu mwami Yesu yabitu Amajosi we, Yesu namaboko. Yesu mwami, Yesu mwami, Yesu. Namidukuye olufanua. Ai Yesu wacu, Yesu tumukunde cyane. Yesu we, Yesu tumukunde cyane. Nshuti yanjye, Yesu tumukunde cyane. Twiyegereje aba Elda bahageze nyuma twatangiye amateraniro Elda Moise na Muhirwa reka dukomere Imana amashi ku bwabo abadiakoni bicaye ku ntebe z'inyuma by'umwihariko mududa sibwo bwa mbere uje mu gatatu usanzwe ukazamo njye nibwo bwa mbere nkubonye rero ngo haye kaze n'abandi bose mwicaranye Imana ibaho umugisha reka twakire umuvuga butumwa wacu wa kabiri turaza gukomeza n'igisirimba kandi no muririmbye Imana iguhe umugisha Mama
Thank you.
kongera mu kanya Imana ibaho umugisha reka twakire Pastor Ben atambuke atugezeho ijambo ry'Imana bucuranga bucuranga agira mwakire bucuranga agira Ooh.
Lord.